Ndabashuje cyane, nizere ko meze neza aho muherereye hose. Uyu munsi rero Akariza Vision yabateguriye ikiganiro cyiza cyane, nizere ko buri muntu wese kiri bumushimishe. Mbere na mbere mbanje gushimira buri muntu wese wagiye ukora subscribe, like and comment kuri iyi channel Akariza Vision. Biradufasha cyane kandi nawe nizere ko bimufasha kuko agenda abona video shyashya tugenda dushyiraho. Uyu munsi rero twabateguriye video nziza cyane ivuga ku matunda. Amatunda ni imbuto zifasha mu mikorere myiza y'umubiri. Abantu benshi ntago babizi cyane, ntago babisobanukirwa, babumva ko amatunda ari ay'abana cyane cyane, ariko amatunda ni aya buri muntu wese kuko ni meza cyane ku buzima bwacu. Amatunda agira amazina atandukanye bitewe n'akarere, bamwe bayita inababara, abandi bakayita marakuja n'andi mazina atandukanye. Afite akamaro n'ibitunga umubiri bitandukanye bituma yitabazwa cyane mu mikorere myiza y'umubiri no kurinda indwara zitandukanye. Amatunda rero murumva ko ari meza cyane kandi amatunda ni aya buri muntu wese kuko afite uruhare runini ku buzima bwacu bwa buri munsi. Twese rero hano tugiye kurebera hamwe ibigize amatunda. Itunda rimwe ringana na garama ijana, ni isoko y'intungamubiri zitandukanye harimo vitamini zitandukanye nka A na C na vitamini B. Harimo kandi imyunyungugu na fibre nyinshi. Ingano y'izi ntungamubiri mu itunda rimwe iri hejuru cyane, bituma iba rumwe mu mbuto z'ingenzi. Amatunda murumva ko ari meza cyane ku buzima bwacu. Amatunda afite akamaro ku mubiri wacu. Uru rubuto rufatiye runini ubudahangarwa rw'umubiri bitewe n'uko amatunda akize kuri vitamine C na beta carotene. Ibi byose bikaba byongera ingufu abasirikare b'umubiri, bikanongera umubare wabo. Iyo uriye garama ijana zayo ubwayo uba winjije 100% bya vitamine C umubiri wawe ukenera ku munsi. Harimo kandi vitamine A. Iyi ikaba izwiho kurinda umubiri kanseri zinyuranye, cyane cyane kanseri y'ibihaha no mu kanwa. Si ibyo gusa kuko iyi vitamine ni ingenzi mu buzima bw'amaso kuko irinda ubuhumyi cyane cyane kureba neza iyo bwije. Amatunda rero murumva ko ari meza cyane kandi adufasha mu buzima bwacu bwa buri munsi. Urumva ko igihe wariye amatunda buri munsi ukarya itunda rimwe biba ari byiza cyane kuko bigira uruhare mu kukurinda indwara zitandukanye ku buzima bwacu. Uru rubuto rukize kuri fibre zizwiho gutuma ibyo twariye bigogorwa neza, bikanafasha mu kwituma neza. 98% z'iby'umubiri wawe uba ukeneye ku munsi wabibona ugiye ufata garama ijana z'amatunda. Ibi bizakurinda constipation ndetse bifashe mu gusohora imyanda mu mubiri. Amatunda akize kuri potassium ahubwo akagira sodium hafi ya nayo. Ibi bituma aba imbuto z'ingenzi mu kurinda umuvuduko udasanzwe w'amaraso no gukora nabi k'umutima. Si ibyo gusa kuko potassium ituma umubiri ubasha gukoresha calcium uwurimo. Nubwo kugira ngo ibyo turya biryohe dukenera umunyu ariwo sodium, si byiza kurya mwishi ahubwo kurenzaho marakuja ku byo wariye, bizafasha umubiri gukora neza kandi bizawufasha gukoresha sodium ukeneye, idakenewe isohoke mu nkari. Murumva ko rero amatunda ari meza cyane ku mubiri wacu. Nizere ko umuntu wese atarabisobanukiwe uyu munsi ari busobanukirwe akamaro k'amatunda. Amatunda afite 20% by'ubutare umubiri ukenera. Ibi bituma afasha mu kurwanya kuzungera no kubura amaraso kuko byongera hemoglobin amaraso akeneye, by'umwihariko ni ingenzi ku bagore batwite na bose kuko baba bakeneye ibitunga abantu babiri. Si ibyo gusa kuko uretse ubutare
anakize kuri manyeziyumu, umuringa na fosifari. Ibi byose bifasha mu gukomera kw'amagufa no kuringaniza imyunyu ngugu umubiri wacu ukeneye. Bizakurinda rero kuribwa n'amagufa, kubyimbirwa, kurwara rubagimpande. Amatunda arinda ikibazo cyo gusinzira nabi no kubura ibitotsi. Arimo hormone iba mu bwoko bw'ibinyabutabire byitwa alkaloidi, ikabizwiho gutera ibitotsi. Rero mu gihe wumva wabuze ibitotsi, ufite stress, udatuje neza, mbere yo kuryama banza urye itunda rimwe, bizagufasha gusinzira neza. Nizere ko rero we uba ufite stress, wabuze ibitotsi, uyu munsi nizere ko usobanukiwe, uzajya ufata itunda rimwe mbere yo kuryama, ubundi bizajya bigufasha gusinzira neza no kugira ibitotsi byiza. Ubushakashatsi buheruka bwerekana ko ufashe mu kurwanya indwara z'ubuhumekero na asima. Amatunda murumva ko afite akamaro kanini cyane, kandi adufasha mu kurwanya indwara zitandukanye. Igishishwa cy'amatunda nukagite. Katagura uduce duto duto ucanire mu mazi, ubundi uhe umurwayi w'inkorora na asima. Bizamufasha guhumeka neza, ndetse bizamufasha no gufunguka mu gatuza no guhumeka neza. Ibi biterwa n'uko iriya vitamine C ifasha umubiri guhangana na histamines, arizo soko yo kuzahazwa na asima. Potasiyumu irimo kandi ifasha mu mikorere myiza y'impyiko, ndetse ku banywa ibitabi ifasha imibiri yabo gusohora uburozi buzanwa naryo. Ku basiganwa ku maguru kandi n'abakunda siporo muri rusange, bibongera ingufu. Murumva ko rero amatunda ari meza cyane ku buzima bwacu bwa buri munsi. Reka turebe uko warya amatunda. Amatunda aribwa ate? Ushobora kurya iby'imbere ugata igishishwa. Gusa banza uyaronge n'amazi meza, kuko akenshi aho zihingwa ku bwishi bazitera imiti. Igishishwa kandi nacyo mu gihe ugikeneye ntugite mu myanda, ukibike ahantu kuko twabonye ko kigira akamaro. Amatunda rero ushobora no gukoramo umutobe. Wawukora wifashishije imashini zabugenewe, cyangwa ugakoresha igitambaro cyiza wageneye gukoresha imitobe gusa. Aho uzitonoreramo ugakamura, noneho uwo mutobe ukawuteka kugira ngo ubikike neza. Amatunda rero murumva ko ari menshi cyane, kandi ushobora no kutayarya ahubwo ukayakuramo umutobe ukawunywa. Icyitonderwa, kuko hari amasukari anyuranye, ku barwayi ba diyabete si byiza kurya amatunda cyane. Niba wakoze umutobe nyuma y'igihe ukabona utangiye kuzaho urufuro, umene kuko uba washaje. Imitobe yakorewe mu nganda akenshi iba yongewemo ibindi, si byiza cyane cyane ku bana bakiri bato. Niba uhisemo kuwukorera umwana, ivangamo utuzi kugira ngo ugabanye isukari. Murumva ko rero amatunda ari meza cyane. Nizere ko wowe utaruza akamaro k'amatunda, uyu munsi usobanukiwe neza amatunda akamaro kawo, kandi usobanukiwe n'uko wayarya. Ushobora kuyarya cyangwa ukayakuramo umutobe, kandi kumvishije yuko amatunda afite akamaro kanini cyane ku buzima bwacu. Nizere ko rero uyu munsi twese dusobanukiwe akamaro k'amatunda. Bye bye, naho utaha.